Jacques Nyungura umaze imyaka myinshi yamamaza umuco nyarwanda ku isi, akaba ariwe wataramye mu gitaramo kiba buri mwaka cya New York Travel Show muri Amerika mu mujyi wa New York. Iki gitaramo cyari kirimo ibihugu byinshi byagaragazaga iby'iwabo, ariko u Rwanda rutangiye gukina nk'uko bisanzwe rubikora n'ahandi ku isi, barahuruye bazanywe n'urufaya rw'imirishyo y'ingoma z'u Rwanda. Jacques Nyungura ni umuhanzi nyarwanda ubarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa Atlanta. Mbere y'igitaramo cya New York Travel Show, Nyungura Jacques yari amaze igihe kinini ari mu gikorwa cyo kugaragaza umuco wa Kinyarwanda abinyujije mu bitaramo no kuwigisha mu bantu batandukanye muri za kaminuza, college, mu mashuri makuru n'abanza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyungura Jacques ni intore y'igikaka, ni intore izi gutarama. Rimwe na rimwe Nyungura Jacques ntatoza abanyamahanga gusa, atoza n'abe bwite, agakunda gutarama n'umuryango we cyane n'inshuti. Nyungura Jacques utamuzi wagira ngo ntazi kuvuga pe, ariko yatarama akaba intore koko. Ubutore bwe bugaragarira mu gutarama asakaza umuco nyarwanda ku bantu abari bo bose abashije kugeraho agahita abinoroka.